mudamu wanjye rero wa mbere nyine ubone nasabye yarongowe na murumuna wanjye ye banyita igishushungwa ndagusenga uwe muza muri ahanjye ari ishize senguyizere we senguyizere ntacuzabura erega iyo mana dusenga ntacuzadutemera nge bandoze narasabye nera nakowe umukobwa inkebyiri ngiye gushyingira Nijoro ndyamye ku karago kagakangaga baranciye araza arambwira ngo Zaburi nshya We need to be
nguizere ntacyo uzabura yeregi iyo mana dusengaga uya kuza muri ahagera ishize se nguizere we se nguizere ntacyo uzabura yeregi iyo mana dusengaga Se nguizere ntacyo uzabura yeregi iyo mana dusengaga Ari byiza gusiga iminota rwose. Hallelujah. Hallelujah. Yeah.
Mesiya nuzongera kuboneka ku butaka bwo mu Isiraheli asanzwe no kubakura umuti nabakwiye ubura twaga igihugu cye giputa ngo batuwe mu gihugu cyabo iteka mama tanubuki ndarahiye na mu Mesiya nuzongera kuboneka ku butaka bwo mu Isiraheli asanzwe no kubakura umuti Ubure mu gihugu cyabo Gitemba mama tanubuki Ewe Gideoni we Wa munyembaraga we Haguruka n'ishema n'isheja Utabarungo ko Isiraheli Ubakize Amaboko y'abamidiya Ubure mu gihugu cyabo Banabirishimye banyubahirize Wa munyembaraga we Haguruka n'ishema n'isheja Utabarungo ko Isiraheli Ubakize Amaboko y'abamidiya Batuye mu gihugu cyabo Banabirishimye banyubahirize Umure, kuko natwe dufite umurengezi Nabwo inkoni y'ubure tuzahora Iri kumwe n'uw'abakiranutsi Gideoni Yarwanye neza urugamba rurashira Anesha Abamidiyani Kuko Uwiteka yabamugabije Umure, kuko natwe dufite umurengezi Nabwo inkoni y'ubure tuzahora Iri kumwe n'uw'abakiranutsi Ewe Gideoni we Gideoni we Wa munyembaraga we Haguruka n'ishema n'isheja Utabarungo ko mu Isiraheli Ubakize Amaboko y'abamidiyani Batuye mu gihugu cyabo Banabirishimye banyubahirize Ewe Gideoni we Gideoni we Kanishema nisheja Kabarungo kwa mizira Kukachise Hama loko ya mamidia Watule muti hukuchamu Wanamilishi nye wanyuwa ise Imugira umwete wo gusenga, twese tujya ku murimo
baririmbi mureke twiririmbire abavuga butumwa uhaguruke mu rubuge hose abanyamasengesho nimugire umwete wo gusenga twese tujye ku murimo bakozi b'Imana Tegereza ko bakugaburira umurimo n'umukora maze gufashanya n'abandi bibiri iravuga ngo udakora ntakarye yebwe wowe mbese nakureba kurimo kuvuna abandi iteka utegereza ko bakugaburira umurimo n'umukora maze gufashanya n'abandi bibiri iravuga ngo udakora ntakarye yebwe Baririmbi mureke twiririmbire abavuga butumwa uhaguruke muvuge hose abanyamasengesho nimugire umwete wo gusenga twese tujye ku murimo bakozi b'Imana zose yemutangiye kuramirwa nimurangara muzasimurwa n'abandi nimukorera kiri ku mama kandi mukorana umwete umurimo wose uzagira ingororano zawo nimureke zitwa zose yemutangiye kuramirwa nimurangara muzasimurwa n'abandi turirimbane iminota yacu irasigaye ni itatu tujye kuririmbana ngo ni ufite isezerano y'Imana wihangane reka gushidikanya nizasora Imana yacu nabwigibeca Bye.
bafure isanzwe igira ibibazo singo nimba mutabizi ashobora kuba amplification ikwaho iki kibazo Oh,
murakoze cyane nitwa Alfred Mazimpaka uyu ni mama umbyara twaje hano mu gitondo donc reka mbere nijoro twaraye turwana n'abadayimoni mukecuru bari baramuroze abadayimoni turarwana cyane turasenga tubona Imana irabyoroheje turavuga reka tuze hano hari umuntu uteranira hano nabashije ko nari nzi ko duterana baterana kwa kana ariko ndavuga nti byibuze ahantu bari busenge naza barambira rero ko hano bari busenge bamareka muzane byibuze Imana hari ikintu iri bukore rero Imana yatubwiye ikintu gikomeye cyane yatubwiye ngo ikuyeho urupfu kandi koko ninjoro twabibonye usibye na ninjoro n'ukuntu yarameze byagaragara ko byange bikunda aribyo rero turashima Imana ishobora byose ko yakuyeho urupfu Imana nishimwe cyane turashima Imana n'uwanyaruguru wacu ni nyaruguru murenge wa Rusenge ariko giye mpa hano igikondo nari namusenye rero kugira ngo tumufashe gusenga byari bikomeye hariya ariko turashima Imana ko hari ukuntu byagenze kandi Imana yivuze ntago ijya yivuguruza gusa tugomba gukomera mu maraso y'umwami wacu Yesu Kristo kugira ngo dukomeze koko tugendere mu mugambi wayo rero nawe reka mureke atere aleluya byibuze kugira ducunguze uburyo umwete ashima Imana atera aleluya gusa aleluya amen aleluya amen nange banyita kanyesha Esperance ubwo ngubwo nyine ndi muhira nararwayemera nabi nyine ubwo nkaba ndi mu rugo genyine akana twabanaga kagiye ku ishuri noneho nyine mpamagara kuri telefone ndamubwira nti narembye ubwo kari kamaze kugera muhira mu kiruhuko ndurira arambwira ati ngwino hano ndi ati nshaka ukuntu bagusengera ko nyine nubundi bwose iyo bimfashe abagome baba bashatse ku mugambi muba ari kuwiteka ukuraho ubwo rero nundi amashengesho niyajya asayitira ubwo mu ijoro nari meze nabi cyane numva ashaka kuva mu mwuka ariko nyine Imana ntiyabyemeye Imana ishimwe twavuga byinshi twagiye tunyura muri byinshi bitandukanye ari byo ngibyo hari nibindi Imana yagiye turinda iratwiyereka nari navuze rero hano hari inyubako ndabizi ndirimba muri Horebo nari navuze byibuze nange nagira icyo nkora kubwishimwe nari nemeye 50 ariko hari nishimwe rindi rya 50 cyuko Imana iyo 50 ni inyubako ariko hari nishimwe rya 50 none nari nemeye umutima wampatiraga ko ngomba kubikora Imana rero ihabwe icyubahiro tuzakomeza tube muri yo kandi tuzi neza ko izatugirira neza Kiza Haleluya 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 Nejejwe n'Imana muri kica munsi ari giye tuvuga ngo Imana yaduhaye agakiza tukajya ngo ni ibintu byoroshye nshingiye ahantu yankuye byari bikomeye impamvu inteye gushima Imana ni impamvu ebyiri zonyine ntago ntinda ari umuvandimwe wa murwi wacu mu ntara mu majyepfo ejo bundi bamumagaye yuko Sebumwe Jerome nawe abaza haleluya noneho ntekereza uburyo ki nari muhagarariye kera abenshi banamucishije no kuri televiziyo no ku makuru uriya mu jeune njye naramurutaga ariko muhagarariye ariko nkuruye iyo mosiyo yo kuvuga ngo byagenze gutya nari ntekereza n'uburyo naje Kigali ndavuga ati ni Imana yanzanye Kigali niho nakirijwe Imana ishimwe icyo nicyo cyanteye gushima Imana cyambere ikindi cya kabiri gikomeye cyane mu rugo
guhera kwa gatandatu w'icyashize kugeza ku itariki enye z'ukwezi kwa kane uku kuturimo baduteguriye amasengesho nk'itorero ariko njyewe arayo nanagize ku bwanjye atari ku bwanjye ariko kubw'impamvu zo mu rugo bikomenye ariko igitangaza Imana yankoreye ku itariki enye nicyo cyanejeje umutima uwo nabibwiraga wese yahitaga yuzura umwuka wera haleluya uwo nabibwira wese ati Imana yankoreye iki tubwire natwe tuwuzure nari maze iminsi ne ntarya ubwo havuyemo ibiri y'amasengesho y'itorero andabiri yanjye yo kubera ibibazo bikomeye nyine kubera akazi kare kahagaze ubwo rero nje gusenga Rafiki yaravuze ngo ari umuntu igaburiye rasa ku ntego haleluya ubwo nanjye narasenze rero njyana icyifuzo mu butayu ndavuga tuwite niwe mpungiyeho nta kindi nta wundi ndeba mvuye gusenga rero telefone yanjye irasona ngira ngo ni message zazindi za izihirwe ibintu nk'ibyo ndebye umuntu arambi pa nyuma yaho ngiye kureba bipe mbona hari handitseho mobile money ndeka wa muntu wambibye ndebye kubera ibihurihuri byo mu maso ngira ngo ni 15 ubwo nanyiri nzari message yari yampaye byabaye ngombwa ko muhinzu cyangwa bikagenda ukundi ari umukobwa ucuruza mobile money hano haruguru namubwiye ati rero mbabarira nkuriho 14 nandi asagukaho ubwo ayoboka katabaye akatewe arambwa ati ariko sekonde ba ari 150 ubwo 14 ubwo bimeze bite haleluya amen imana twiringiye imana twasenze imana yatuvanye ahantu hakomeye imana niyo mana haleluya Farao ntagajya anyurwa. Farao ntagajya anyurwa. Ariko yaratsinzwe. Narayabikuje. Barayampa kubyaki 150 nubundi na yose urayateruye. Ariko narayakoreraga ariko igihe yaje ari mu bihe bigoye. Narayakoreraga kera. Ariko mpita mbwira nyiri inzu ati ngwino nguha amafaranga yawe. Asike. Yose amezi ane. Yose ndayamuha no mu rugo birakemuka Imana ishimwe Oh haleluya Twavuze ko Imana yacu ifite ubundi buryo Ntabwo asobanuye riri yashimwe rya mbere ntabwo abivuze adusize mu murunga wanga ariko njye ubiziho uriya avuze ko hari umuntu barashe mu majyepfo arapfa bamuhamagara ngo ajye gushyingura rero we yashimaga Imana kuko yibutse ko ari ngo ni wari de bande w'ibyo bisambo donc bamurashe kuko yari igisambo ariko ngo ni wari ubayoboye yarashima Imana rero ko yamuhaye agakiza nuko ntago yarabisobanuye neza amen yesu ashimwe amen yesu ashimwe amen njyewe hano mutuze ndagira ngo mbanze mbibwire nitwa Sebumwe Jerome imyaka 70 ndayibura mwibiri imyaka 40 ndi mu gakiza k'Imana ndi n'umudiyakoni ndi n'umuvuga butumwa volontaire muri litoro ryacu rya DPR ndi umu engineer nduwakisha hanyuma rero ndagira ngo nshimire ikintu kimwe niwo muri hetorero ADPR hehe nyine hano ndi hano ku munini ariko ndashaka kwimukira hano kuko naje gutura hano hafi yego kugira ngo dukore hano murimo w'Imana hanyuma rero icyo nshimira Imana yarambwiye ngo ho nzajyangera nzajya mbibabwira nageze hano rero mbasanze igicaniro ndavuga ngo umutima urambwira ngo kwavuze kuzashima washimye Imana undi mutima ukaza ngo ese ko nta rekomandasiyo wabahaye urababwira ushime Imana gute barakwemerera nyamara hano hantu mbateraniye iminsi igeze kuri ingahe n'ifunguro ryari ry'ubushize twararisangiye nacyagiye wa mukristo wanyu atahana aramuherekeje ndashimira Imana rero ndi hano sindazana rekomandasiyo ariko nzayizana Yesu ashimwe cyane hanyuma rero icyo nshimira Imana rero yanyibukije ko nzajya mvuga mwarimu yakomeje kuvuga ku by'abarozi njye mvuka icyangugu njye bandoze narasabye nari nakowe umukobwa inka ebyiri ngiye gushyingirwa
bantwara igitsina kiragenda kimara imyaka irindwi kigarurwa na Yesu. Umudamu wanjye rero wa mbere nyine ubonye nasabye yarongowe na murumuna wanjye, yabanyita igishushungwa arabyara ndaho ngaho baranciye iby'akazi nakoraga muri simerwa narakavuyeho kuko ndi burya dukora kubera ko dufite ubuzima bwose. Aleluya, madamu naze. Naze mbivuge. Turi mu masengesho ntimurambirwe, turi mu nimuntereta ariko. Nimutandereta sinzabibabwira. Noneho rero uyu ni umudamu wanjye wa kabiri, uwa mbere baramutwaye. Mara imyaka irindwi ari uko bimeze. Yesu njyana ikabera kwa Mariyamu niho nakiriye. Niho numviye ijambo rya mbere Imana ivuga. Ubundi wacu hari mu Gatulika ndani dufite ba musenyeri dufite abapadiri mu muryango wacu. Ariko Yesu ashaka kunkuraho kugira ngo anyereke. Anyereke aho handiro muri yo gahunda. Hanyuma rero uyu nguru rero aza kumumpa amazi imyaka irindwi. Njyewe niboneye Yesu n'amaso yanjye. Nijoro ndyamye ku karago kagakangaga. Baranciye araza arambwira ngo ndagukijije, arangiza agarurira amapiyesi yanjye yose neza. Ayo mashini make yagiye. Reka mbabwire rero. Uru Rwanda naruzengurutse ngenda mbivuga. Nageze i Buganda ngenda mbivuga. Nageze i Burundi ngenda mbivuga. Nageze muri Kenya ahantu hari abarozi. Ndagira ngo nkubwire niba waje hano uri umurozi ufite akaga. Niba ukiroge utaragira ngo ubijugunye usange Yesu agukize urapfuye, urapfuye. Reka nkubwire irindi shimwe rya kabiri rero. Dufitanye abantu umunani. Dufitanye abuzukuru bane. Ndagira ngo nkubwire kuko uyu Yesu ntabwo ari uwo gukinishwa. Uzamukinisha azagutera ishoti. Ntabwo ari uwo gukinishwa. Ni umugabo w'indakoreka. Hanyuma ndagira ngo nkubwire akandi gashya Yesu yankoreye. Icyo gitangaza ni icya mbere rero. Sibyo? Sibyo? Icyo gitangaza ni icya mbere. Reka nkubwire igitangaza cya kabiri nshima. Cya gatatu. Uyu yarapfuye mu bitaro Gihundwe. Ba barozi ndi kubwira bashobora kuba aribo bari babikoze. Kuko yamaze iminsi 23 ari muri koma, arimo amasonde, arimo amaserumu. Ku munsi wa 23 nimugoroba abadogiteri bakora inama ruga ati ko twabuze indwara y'uyu muntu turakora iki. Bamugezeho baravuga ngo irede. Aleluya. Aze kuma nimero ze za telefone, aze kuzima ntagende tutabonanye kugira ngo tubashe kubishyiramo neza. Karibu mu byeyi none biraryoshye. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nanjye ndashaka kuvuga ku barozi kuko nahuye nabo mu minsi ishize. Ntabwo nari nzi ko habaho abantu babi. Umuntu mutuze mutuze. Umuntu akaba yaguhemukira utamuhemukiye. Ndashima Imana yampaye akazi mbikuye muri aka gaseke. Mwandika ibyifuzo mu kanya mu. Nashyizemo icyifuzo nshaka akazi, Imana impa akazi, nkamazeho imyaka 18. Ndashima Imana ko yandindiye akazi. Kuvuga ko yandindiye akazi nuko hari ibyagahigaga. Mu myaka 18 inshuro eshatu ndibuka 2009, 2013,
2018 2019 iyo myaka yose nari kwirukanwa kuko satani yantezaga abantu bakampagurukira ariko imana igahagararaho bari kunyirukanira nkatambuka n'uyu munsi ndacyakora ejo bundi nagiye kubona mbona ndwaye akantu hano mu gatuza iruhande rw'ibere burya yuri kurwana urugamba utazi icyaguteye icyari cyo ntumenye kurwana mbere yo kujya kwivuza mbanza gusenga ngiye gusenga imana irambwira ngo ngukuyeho umwuka wa kanseri irangije iranambwira ngo ngukuyeho umwuka wa kanseri waruturutse kuri kanaka washakaga kuwimurira kuri wowe aho kuye ku muryango wawe nza gusobanukirwa ko hari abantu barwara ukagira ngo no burwayi kumbi ni umuntu imyuka mibi baterura bakakoherereza ukivuza utabizi utazi kikurwanya n'icyo urwana nacyo ukivuriza hatariho ndashima imana yatanze umwuka wera utanga makuru nyakuri irambwira ngo inkweho umwuka wa kanseri hari habyimbye sinari nzi ikintu cyabizanye numvaga ari nk'icumu bakwisa ahantu njya kwa nyiri nkwaya mfata imiti yo kugira ngo ibyimbure ariko mu kubyimbura nayo bibaho bigiye mu gitondo rero nicaye hari umukozi w'imana yansanze arambwira ngo imana yambwiye ngo igukijije ibere wari ugiye kuzarwara uburwayi bw'ibere bukakugeza kure ndashima imana yanyibukije kuza guhagarara ngo mbivuge nta shimwe nari mfite ndashima imana itanga amakuru nyakuri ukamenya kwivuza ukivuza ariko uzi icyo wivuza kuko ubuze uwaguteye uwo ari we umenya nawe aho urasa ndashima imana ku bw'ibyo uwiteka ahabwa icyubahiro amen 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 cyatse kuvanga indwara zose Yesu agize gute arazivura iyi intege nke yazateye abantu bahita bajya mu bapfumu kandi umuti bawusize ahangaha twongere tujye gukomera rero Yesu amashyira speciale impundu z'ababyeyi mana yanjye mana yacu irakomeye ndabara gatatu amashyi yo hejuru amashyira speciale nako tuvuza n'impundu z'ababyeyi kabiri gatatu Uwiteka himbazwe Uwiteka himbazwe Imana ishimwe Uwiteka Imana Tumuhimbarize Ineza ye Kuko yuzuye Ubuntu nibambe akiranukira guca imanza zitabera nimuze dushime Uwiteka Imana tumuhimbarize Kuko yuzuye Ubuntu nibambe Akiranukira guca imanza zitabera Thank you.
Hallelujah.
umusaraba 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 wabaye ibendera ryacu watumye tubona iby'isi nk'ibibambwe nabyo bituma watumye tubona iby'isi ibibambwe nk'ibibambwe nabyo bituma Haleluya Intimba zacu zose Intimba zacu zose Nizayishizeho Ngo tubone amahoro Intimba zacu zose Intimba zacu zose Nizayishizeho Ngo tubone amahoro Ririmba intimba zacu Intimba zacu zose Nizayishizeho Ngo tubone Oh, intimba zacu Intimba zacu zose Nizayishizeho Ngo tubone amahoro Imitwaro yacu Imitwaro yacu yose Nibayikoreye Ngo tubone Imitwaro yacu yose Imitwaro yacu yose Nibayikoreye Tujende twemye Tujende twemye Haleluya Mani shimwe Yatwikorereye imitwaro Mani shimwe Hashimwe Yesu Hashimwe Yesu Haleluya Yesu niwe wadupfiriye ku musaraba nashimwe Amena amaraso ye ku bwacu nashimwe Hashimwe Yego Hashimwe Yesu wacunguye Hashimwe Haleluya Hashimwe Hashimwe Yesu wapfiriye Hashimwe Yesu watubambiwe Nukuri Hashimwe Hashimwe Yesu waturokoye Hashimwe
yadukuye mu rupfu nari hamwe nashimwe nashimwe ashimwe Yesu watubuye ashimwe Yesu ashimwe haleluya ashimwe ashimwe Yesu ashimwe Yesu watunguye ashimwe Yesu ashimwe Yesu ashimwe Kristo wavuye mu mva ashimwe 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 Yesu watubambiwe ku musaraba ashimwe Yesu ashimwe ashimwe Yesu wapfuye ashimwe haleluya ashimwe Yesu wacu umva ikindi ninjira wa mwenda wa hera wa natabutse ninjira nukuri wa mwenda wa hera wa natabutse turinjira wa mwenda wa hera wa mwenda wa hera wa natabutse Tabutse ninjira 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 Hanya pasenge shawara tabutse ninjira tabutse ninjira wa mwenda wa mwenda wa mwenda wa hera wa tabutse ninjira usubira mu mwenda mutugira ngo wa mwenda wa mwenda